tugiye kureba ku bantu banywa inzoga ndetse niyo nawe utaba unywa inzoga ariko umenye bino bintu ku bantu bagiye batandukanye. Ese iyo umuntu asinze ari gifuri niko abantu benshi babyita ati kanaka ari gifuri, ariko se iyo uri gifuri amarangamutima ugaragaza, feelings ugaragaza ziba zishatse kuvuga iki? Hari usinda arwana, hari usinda yishima, hari usindagura bakavuga ni uyu muntu arasabana. Reka turebe ubwoko hano butanu bugiye butandukanye bugaragaza ibyiyumviro kuko uba ufite bitewe n'iyo wasomye kuri Kamanyinya ugasanga uri gifuri. Ese biterwa n'iki? Reka dore ku ya mbere. Ubwoko bwa mbere ni sleepy drunk, abantu banywa ugasanga bahise bihutira kuryama cyangwa ikindi kintu bahita bashaka gukora ari ukuryama nta kindi. Aba bantu usanga bayisha amarangamutima yabo, ugasanga muri rubanda cyangwa basangiye ntago ashaka kubangamira bagenzi be cyangwa kubabera umutwaro. Usanga afite agahinda ariko adashaka kugaragaza amarangamutima, adashaka kwerekana yuko bayabona. Muri make abazi kwifata bihagije. Katugaruke ku bwoko bwa kabiri. Ubwoko bwa kabiri ni angry drunk. Ubwoko bwa kabiri angry drunk, uba usanga umuntu iyo amaze kusoma kuri Kamanyinya atangira gutongana, kuvuga nabi, wagira ngo ashaka kurwana, ariko usanga afite ihungabana muri we mw'indani atazi neza, kuko uba usanga yateza ibibazo muri rubanda cyangwa mu bantu basangiye, ndetse nawe atezize akiteza nawe ibibazo. Inama nakugira ni iyi, nuko wakegera umuntu ukuganiriza akagukuramo iryo hungabana gake gake. Katugaruke ku bwoko bwa gatatu. Ni happy drunk. Ubu bwoko uba usanga ku bantu iyo banyweye kuri Kamanyinya batangiye kujya high, ibyo mukunze kwita igifuri, uba usanga yatangiye kwirekura, ugasanga yishimye. Hantu usanga atangiye guseka, gutera story, atangiye kugurira abantu benshi, atangiye kugabira ndetse ibyo adafite. Ahangaha uba usanga nta kibazo biteje, ahubwo iyo anyweye kuri Kamanyinya cyangwa ku nzoga uba usanga yishimye, zituma yirekura, ugasanga atangiye kuvuga ibintu mu busanzwe atakagombye kuvuga, ariko nyamara nuko biba bimurimo, ahubwo inzoga ziba zamutinyuye. Katugaruke ku bwoko bwa kane. Turagaruka ku bwoko bwa kane aribwo affectional cyangwa emotional drunk. Aha ni hahandi umuntu watangiye kunywa inzoga yatangira kuyo gifuri, ugasanga atangiye gutereta abakobwa benshi, aho atangiye gutereta abakobwa begeranye bari gusangira, cyangwa ugasanga atangiye guhamagara umu ex we niyo yaba ari nijoro amubwira uburyo amukumbuye. Aha ni hahandi aba atangiye kwirekura, amarangamutima ye atangiye kuyasohora. Abandi bantu bakurikira ni boastful drunk. Aha ni hahandi umuntu aba atangiye gusinda, ugasanga atangiye kwivuga imyaka, atangiye kwivuga ibyo yagiye ageraho, atangiye kwivuga kurata ibyo afite, ibyo yagezeho. Ahangaha usanga ari hahandi yari afite ibintu ariko ugasanga atakibifite, yari afite icyubahiro ariko ugasanga cyaragiye kigenda. Gutyo aba afite ihungabana yuko abantu bashobora kuba bamubona uko batamubonaga bitewe n'ibyo yari afite, ugasanga ahubwo we yakumva yavuga aho yari ari, aho yarahagaze, yari afite iki. Ubwo bwari ubwoko bw'abantu banywa ndetse n'amarangamutima berekana iyo bishimye cyangwa iyo bari hayi. Ndavuga iyo banyweye bagasomyeho bagaragaza amarangamutima atandukanye. Reka tugarukira, wibuke gukora subscribe kandi kuri Arsene UK nakagaruka.